Ubwo nabyo byararangiye, n'igare naryo rigendeyemo. Igare ni indwara yatwaye n'igare. Cyane rwose. Hagize nk'umuntu wenda ugutwira n'agatelefone. Hagize unywera n'agatelefone, nta kibazo, Imana yamufasha. Nk'uko mubyumvishe ndetse mubibonye, ni umusore ufite imyaka 30, akaba nta mwana afite, nta n'umugore, aracyabana na nyina muri iyo nzu. Nk'uko mubona n'ijisho ryabyimbye, ntabwo ari kanseri, ntabwo ari ukuvuga ngo ni iyihe ndwara baba baramupimye bakamusangamo, ahubwo ni indwara yaje idateganyije. Kari agaheri kafashe ijisho, mu by'ukuri ijisho rirangira ribyimbye, rimera rityo. Twagusabaga nkawe munyarwanda, munyarwandakazi, iyi videwo iramutse ikugezeho, mu by'ukuri wagira impuhwe ndetse ukaba ufite, waba ufite n'icyo ushobora kumufasha, disi ukaba wagira icyo umufasha mu buryo.